imyitwarire abantu bagira mu buzima busanzwe igira uruhare rukomeye mu kugena uko ejo hazaba hameze. Abantu bageze ku bintu bifatika mu buryo bugaragarira amaso ntabwo ari uko ari abahanga mu bwenge cyane kurusha abandi, ahubwo ni uko hari ibintu baba barahisemo kugenderaho mu buzima bwabo ndetse bakabyubahiriza bikaba ari ihame kuri bo. Niba ushaka gutera imbere no kugera ku bintu bifatika, abahanga batanze inama n'imyitwarire ugomba kwirinda arizo ngiye kukugezaho muri iyi video. Guhora ushidikanya. Wabyemera utabyemera, nta muntu uba ugomba kugufatira ibyemezo. Ubuzima n'ubwawe n'ibyemezo bigomba gufatwa n'ibyawe. Gushidikanya bitera kugwingira kw'ibitekerezo wari wifitemo ndetse bikica inzozi zawe z'ejo hazaza. Gushaka gutera imbere no gushidikanya ntabwo bivangwa. Iyo ushaka kugera ku ntego zawe ugomba gutandukana no gushidikanya ku byo ushaka kugeraho. Kutita ku bintu abandi bavuga. Abantu bazahora bavuga, banenga, bashima, batera umwete, bakwena n'ibindi bitandukanye. Ibyo bivuze ko bakora ibyo bashaka, byaba ibikubaka cyangwa ibigusenya. Aho rero niho nawe ugomba guhera ukora ibyawe bikurimo ndetse wumva ko bigufitiye akamaro utitaye ku magambo cyangwa ku marangamutima yabo. Impamvu ugomba gukora ibigufitiye akamaro ni uko udashobora kubuza abantu kuvuga cyangwa gutekereza uko bashaka, kandi wowe kubyitaho byakubuza kugera ku iterambere wifuza. Si byiza guhora usubika icyo wari ugambiriye gukora. Ikintu cyo gusubika gahunda wagombaga gukora bituma umuntu atagera ku ntego. Abantu benshi bapfana inzozi baba barashakaga kugeraho bitewe n'uko batigeze bashyira mu bikorwa, ahubwo bagahora muri nzakora iki, nzakora kiriya, iminsi igashira, imyaka igashira, iyindi igataha. Ushobora kuzigera ugera ku ntego niba udashobora gutangira gutegereza ko hari ibintu uzageraho bihagije ngo ubone gutangira gukora. Ntibibaho, uzahora iteka wimura gahunda, ugume muri urwo, urinde usaza. Uburyo bubonetse urabukoresha uko buri, ntabwo wazigera ugera kure udatangiriye ku ntambwe imwe. Ikindi kintu ni ubwoba. Ubwoba bw'uko bitazemera cyangwa bw'imbogamizi ni ikintu gituma benshi badatera imbere. Ubwoba ni ikintu kibi cyane gishobora no gutuma intare isiga umuhigo wayo kandi iri mu ishyamba isanzwemo. Kwitandukanya n'ubwoba ukiyemeza ni cyo kintu cyonyine gifasha umuntu kuba yagera ku nzozi ze. Kuvuga gusa udakora. Iki kintu cyo kuvuga gusa udakora kibuza abantu gutera imbere. Ni uguhoza mu magambo y'ibyo bazakora ariko batabishyira mu bikorwa. Uko upanga kose ibyo uzakora n'uburyo waba ubivugamo kose ndetse ubiganiriza n'abandi, nta kamaro bigira igihe cyose utabishyira mu bikorwa. Ibikorwa biruta amagambo, wavuga make ariko ugakora cyane. Ikindi kintu gifasha abantu kudatera imbere ni ugucika intege ku ikubitiro. Abantu bose bateye imbere si uko bataba barahuye n'ibica intege ndetse n'imbogamizi zitandukanye, ahubwo baba baragize ubutwari bwo kubyihanganamo
bagakomeza urugendo. Niba rero ushaka gutera imbere no kugera kure hashoboka, uba ugomba guhangana n'ibibazo ntibikubuze gutera imbere. Nubwo izi inama atari zo zonyine wagenderaho, ariko ugereranije iyi myitwarire ukayigenderaho mu buzima bwawe, bitinde bitebuke uzatera imbere kandi ubone icyo wifuza kugeraho. Hari abantu benshi tubona barageze ku bintu bitandukanye bihambaye tugatangara cyane, ariko rimwe na rimwe tukibeshya yuko babitoraguye cyangwa babyutse bagasanga bihari. Oya, baba barabihirimbaniye, barabivunikiye, barabikoreye. Muri iyi si biragoye ko wabona ikintu utarakivunikiye. Umuntu ushobora kubona ikintu atavunikiye ni umuntu ushobora kubinyuza mu myuka mibi gusa, bigasaba ko atanga ibitambo cyangwa mu bamwe mu bagize umuryango kugira ngo abashe kugera ku butunzi. Igihe rero ibi ngibi bitagushobokeye ngo unyure muri izo nzira ziri negative zigusaba gutanga ibitambo, icyo usabwa ni ugukora cyane kandi ukagira icyizere, ukirinda gucika intege kandi ukumva yuko icyo ushaka kugeraho ugomba kukigeraho byanga bikunze. Mwakoze cyane niba iyi video igufashije, kora subscribe kugira ngo ubutaha video nk'izi zirimo ubutumwa bwiza ndetse zagufasha guhindura imyumvire n'ubuzima zitazajya zigucika. Mwakoze cyane. Njye nari Yusufu.